noneho nkajya ndarama hejuru ntategereza ko Yesu azaha, avuga ngo ubu ngubu araza saa sita z'ijoro turyamye, ategereza ko azana, ariko nkabona ibintu ziravuze mu rukerera, nkabona noneho kandi bakavuga ngo ubu Yesu ashobora kuza izi saha, nkavuga nti ubu ngubu iri segonda agiye kuza, iri segonda agiye kuza, naryo nkategereza nkabona ntaje. Niba hari abantu barakazwa n'ubusa, ni abantu bashakanye. Uzi ko ashobora gukora akantu gato no kwicira inzara byonyine bishobora kugarura rwa rukundo namukundaga. Muraho neza, ndabasuhuje mwese aho muri ariho hose, nongeye kubaha ikaze hano kuri channel yacu Uruhisho TV. Mwese mbahaye ikaze, ari umuntu umaze iminsi areba ibiganiro byacu, ari umuntu yigiye ari bwo bwa mbere, mwese mbahaye ikaze, amahoro ya Kristo abe muri mwe. Aka kanya rero nishimiye kongera kugaruka kuri iyi kamera, ariko ntabwo nk'uko mubibona ndi jyenyine, ndi kumwe n'umupapa afite ibyo aje kutuganirizaho, turaganira kuko nabibabwiye. Reka mwakire rero atwibwire, nyuma kutwibwire aranadutangiriza isengesho kugira ngo dukomeze. Murakoze cyane, nitwa Serukiranye. Serukiranye. Yego. Meze neza nta kibazo. Ntatinze wenda reka dusenge kugira ngo dukomeze. Dusenga Imana. Yego. Mana turagushimye, uri Imana ikomeye, uri umukozi w'umuhanga, ntawuhwanye nawe. Turagushimiye cyane ko ukunda kubana natwe mu biganiro byose dukora, ukabana natwe. Turaguhamagaye kugira ngo ukomeze kubana natwe muri iki kiganiro, abo tubwira bumve, kandi Imana ukomeze kubakomereza ubwenge. Turakwakira umwanya tugiye kumara hano, umarane natwe mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, amen. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane. Ubu izina ryawe rikangamo. Uri umupapa? Ndi umupapa, ndubatse. Urubatse, Imana ishimwe. Abana 3 n'umudamu nkunda cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Urukundo nirwo Imana idusezeranya, nirwo Imana idusaba. Serukiranye, ufite umuhute Serukiranye? Nta kintu gutwaye. Nta kibazo. Ariko wampaha ubuhamya gatoya kuri iryo zina, kuko n'iryo zina ari rya zina nyine wabanje urakirana muntu mbere yo kuvuka. Serukiranye, njyewe ubundi nkunda gukina. Gukina? Nkunda no gukirana. Nishimiye kwakira hano rero ku Uruhisho TV. Imana iguhe umugisha kuba twagutumiye ukemera kuza. Imana iguhe umugisha. Serukiranye, uri umukristo ujya mu ijuru. Yego. Ijambo ry'Imana riravuga ngo iwacu si ino, ahubwo ni mu ijuru. Ese ugereranyije ubuzima bwo muri iyi si, ubona gukizwa byoroshye? Gukizwa Gukizwa neza cyane. Biroroshye cyane. Niba hari ikintu cyoroshye ni ugukizwa. Ni ugukizwa. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo imitwaro yanjye ntiremereye. Gukizwa nicyo kintu cyoroha, ariko kikanoroha iyo ufite Mwuka wera. Mwuka wera. Yego. Kuko Mwuka wera, Yesu ajya kujya mu ijuru yaravuze ngo simbasize mwenyine, ngo ngiye kuboherereza umufasha uzajya ubafasha, uzajya ahorana nawe. Yego. Umufasha rero yaraje, ahubwo umuntu utamufite ntabwo agakiza gashobora kumuryohera. Umuntu umufite agakiza karamuryohera, karanamworohera cyane. Ufite uwo mwana aba afite ubugingo. Afite ubugingo. Aba afite ubugingo. Ese uwo mwana wabasha kuvuga? Ni Kristo Yesu. Ngira ngo ni Adamu wa kabiri. Kristo Yesu ni Adamu wa kabiri. Adamu wa kabiri. Uwa mbere yahushije intego. Kubera Edeni. Ariko Imana iravuga ngo nzongera guhura n'uriya muntu naremye mu ishusho yanjye gutya. Iravuga ngo reka nemere nihereze umwana wanjye nkunda cyane. Iramurekura. Ageze mu isi aba umuntu, akora nk'abantu,
atotezwa nk'abantu, ndetse yavukiye n'ahantu habi. Ntabwo yigeze avukira mu bakire, yavukiye mu kiraro cy'inka. yego Ndashima Imana cyane, iyo Yesu aza kuvukira mu bantu bakomeye, mu bantu bari hejuru, ntabwo bari kubiha agaciro, yego ariko yavukiye mu kiraro cy'inka. Kugira ngo hari ntabwo ndumva umuntu wavukiye mu kiraro cy'inka. Ibyo ari byo byose yavukira mu nzira, ariko mu kiraro cy'inka ngira ngo ntawapfa kuhavukira. Ntawe ndumva. Wumva agaciro Imana yahaye umuntu. umwana yahaye umwana w'umuntu, yaba ari umuntu uri hasi cyangwa se umuntu ukomeye. Yesu yaza kuvukira ahantu mu muryango ukomeye, yari kuba uw'abakomeye, niko nkeka. Ariko kubera ko yavukiye mu kiraro ahantu umuntu atatinyuka kubyarira, n'abaciye bugufi nabo babone kuri uwo mwana Yesu Kristo. amen. Ese wowe muri aka gakiza, muri inzira y'urugendo rw'agakiza kawe, ujya ugira ngo abantu b'inshuti badakijijwe, cyangwa ugira abantu b'inshuti bakijijwe gusa? Urebye ngewe mvuze ngo mfite inshuti z'abakijijwe gusa, nta juru nabona, ntaryo nabona, keretse wenda ari irya papa wanjye cyangwa mama wanjye. Ubundi umuganga ntabwo avura abatarwaye, avura abarwayi. Na Yesu nawe ashaka ko tujya muri ba bandi b'abanyabyaha, kugira ngo tuberere imbuto nabo bemere guhinduka base natwe. Niturangiza kubazana muri sisiteme nabo bamaze gukizwa, abo ngabo turabasiga, kubera ko tuba twizeye yuko bafite agakiza bakemeye. Tugafatanya nabo tukajya kuzana abandi b'abanyabyaha nanone, kuko natwe dukizwa twari abanyabyaha. Umuntu akubwiye atarakizwa ibyo yakoraga, wakumva gukizwa byari ngombwa. Ese nk'igihe umuntu udakijijwe, cyangwa se tuvuge n'ukijijwe, hari ukuntu mushobora kutumvikana ku kintu, ukabona bigiye kubashwanisha, nyine byabaye bibi. Nk'umukristo niyo ntwaro ukoresha kugira ngo ubashe kwiyungana wa muntu, mwongere mukomezanye bwa bucuti bwanyu, mutangijwe na cya kintu mutumvikanyeho. Ibyo bijya bibaho ku muntu ukijijwe n'udakijijwe. Hari igihe ubabwira agakiza, kubera ko batarakamenya, wowe wakamenye, bakavuga ngo ariko ako gakiza umbwira ni akameze gute. Nk'urugero, njye navutse Yesu bavuga ngo agiye kuza, noneho nkajya ndarama hejuru, ntategereza ko Yesu aza, avuga ngo ubu ngubu araza saa 6 z'ijoro turyamye, ategereza ko aza, najya kubona nkabona ibintu ziravuze mu rukerera, nkabona noneho kandi bakavuga ngo ubu Yesu ashobora kuza izi saha, nkavuga nti ubu ngubu iri segonda agiye kuza, naryo nkategereza nkabona ntaje. Noneho uwo muntu udakijijwe aravuga ngo papa akiriho, yavutse bavuga ko Yesu agiye kuza, arinda apfa Yesu ataraza. Nanjye ndaza babwira ko Yesu agiye kuza, ndinze ngana gutya ataraza. Ubu Yesu muvuga azaza ryari ko mutamubona? Ariko ijambo ry'Imana yatubwira ngo Yesu azaza nk'umujura, kuvuga ngo duhore twiteguye. Ubu rero yatabyemera, wemera ibyo akubwiye, ucisha makeya, ejo mwavuganye neza, ya komfuri yayibagiwe, ukongera ukamugarukaho, yego, mukongera mukavuga kuri cya kibazo cyanyu, kandi waciye bugufi, uramukururuka mukwega, kuko hari igihe baba mwanavuga nawe uri muri kamere yenda, kuko kamere yacu ntigipfa, itagipfa, irasinzira. Ariko ku muntu ufite mwuka wera, kamere buriya irapfa burundu, kamere irapfa, keretse y'umwuka wera mutari kumwe. Kamere niba biri mu mufuka y'ikote simbizi, ihita igaruka ntumenye uko igarutse. Ariko iyo ufite mwuka wera akubwira ngo
ugiye gutungana n'uriya muntu, ugiye kurengera, kora iki kintu, ubwira ngo kora iki kintu, ceceka cyangwa se muhunge. Ariko nta mwuka wari ufite, muraharira kugira ngo mutsinde cyangwa se wagutsinda. yego. Nuko bimeze. Ubwo bivuze ko niyo byanze birangira usabye imbabazi zo Yego, ku cyaha tutakoze kugira ngo urukundo rwanyu rukomeze. yego, iyo umusabye imbabazi, ushobora kumusaba imbabazi icyaha ukacyishyiraho, ariko nturekeraho. Ejo mwavuganye neza, ukongera ubona ko ari muri mudo nziza, ukongera ukagarura cya kibazo kandi woroheje gakeya, hanyuma ukabimubwira neza. No mu rugo hari igihe ushobora kubwira uwo mwashakanye ukamubwira ati rero ndagira ngo iriya hene tuyigurishe kugira ngo dushyiremo amakaro mu nzu. Ariko umuntu akavuga iriya hene ko yabyaraga 2 3, iriya nuyigurisha koko biragenda biti. Urugero nk'umugabo akakubwira ati ngewe nasinye ko ndi buyigurishe kandi nuyigura yaje ari hafi kugera hano. Uyu mudamu kuvuga iyi ngiyi yakoraga akazi kenshi cyane, yabyaraga abantu tukabagurisha, tukabona imyenda tukikenura, none nituyitanga iyindi ibyara 3 bane uzayikura hehe? Ariko icyo gihe abaretse, hari n'igihe abireka agakomeza kumva inama wamugiriye, kabongo. Ariko ubundi buriya si byo koko, ubundi iyi hene ko nzi ko yabyaraga gutya na gutya, nashatse ubundi buryo akamanuka akajya ku ishansi, akajyayo icyumweru cyangwa ukwezi, iyo amafaranga yashakaga aba yabonye, kandi ya hene iracyahari. Ariko yumvise inama yawe, ntabwo yayumvishe kijya gihe wabimubwiye, ariko aho mwabaye mubihagarikiye yakomeje abyuza, abona ko ibyo wamubwiraga kuko bahanye umwanya. nuko ya hene mwayigurisha, ariko yaramanutse ajya mu biyede, ajya gukorera amafaranga yose aba arayabonye, aguze ya mpuri yashakaga. Tuvugishije ukuri, so ibyo bintu ntibibayeho n'amahoro akaba agarutse mu muryango kubera abantu bahaye umwanya. Ugereranyije muri iki gihe ubona ibintu biri gusenya ingo cyane, atari ko abantu batarimo kumvana. Ariko mpamya ntashidikanya ko iyo abantu bumvana, umwe akajya kuza ibyo undi yamubwiye, akenshi mbona ibyakabaye amakimbirane birangira biyunze. Ariko niba uhagaze kuvuga ngo ndi umugabo, nanjye hari amagambo avuga ngo ufite uburenganzira nk'umugore mu rugo, ubu icyo gihe birangira gute? Birangira ari divorce. Yego. Reka nkubaze rero, ufite urugo, hari ikintu umugore wawe yagukorera kigatuma udivorce? Ku mana yanjye we, birago ubwo se niki yankorera kigatuma nakagatanya? Simbizi uriya umuntu ni umuntu, ariko sinkeka ko ibituma abantu batana bapasura imitungo ari ibintu bikaze. Ndubatse nabibabwiye, buriya niba hari abantu barakazwa n'ubusa, abantu bashakanye n'abari kureba kino kiganiro, ni ukuri ubu ntabwo nyereye uburyo nakwihohora ku mudamu wanjye ngo agaruke muri muto. Ntabwo nabura uko nihohora ku mudamu wawe nawe, kandi uzi ko ashobora gukora akantu gato no kwicira inzara byonyine bishobora kugarura rwa rukundo namukundaga. Kwica inzara z'ibirenge bishobora gutuma mukunda kurutaho. Ariko tekereza kuba gutandukana n'umuntu ari ukubera atagutekeye imyumbati. Ibaze wenda tuvuge ngewe nkunda imyumbati, numva buri cyumweru nariye imyumbati, ariko umudamu wanjye we wenda akunda umuceri, arashaka ko kuwa mbere turya umuceri, kuwa kabiri umuceri, kuwa gatatu umuceri, icyumweru. Ariko nanjye nkavuga nti rero umuceri sinkurya, sinkunda umuceri
ngewe nkunda imyumbati ariko we aba yumva ashaka utuntu tworohereye. Iyo azi icyo nkunda arihangana akagikora, ariko nanjye nkumva yuko agomba kujya arya umuceri kuko arawukunda. Ibyo twabyumvikanyeho tukavuga ngo kuwa mbere tuzajya turya umuceri, no kuwa kabiri turya umuceri, ariko kuwa gatatu no kuwa kane reka nanjye njye ndya imyumbati. Ibyo twicaye tukabinonosora neza, ni ukuri icyumweru cyose gihita turishe rishusho. Ariko umwe ahagaze ku bye akavuga ngo njye ndategetse tuzajya turya umuceri kuva mu gitondo kugera nimugoroba ukwezi guhita, aba wikunze cyane. Yego, ariko nitubiganira tugahana umwanya tukabiganira, azihangana arya imyumbati iyo minsi ibiri, nanjye nihangane ndya umuceri muri iyo minsi ibiri. Ariko nanone umwe muri bo yarushije undi imbaraga, uremera ukarya umuceri. Ntabwo umuceri ari wo watuma mutandukana, ariko mu muryango. Yego, nibyo navugaga. Umugabo yumva yuko umugore we afite igitekerezo kandi gishobora kubaka umugabo, n'umugore nawe yumve yuko umugabo afite igitekerezo gishobora kuzamura umuryango, twese rero turuzuzanya. Njyewe maze iminsi numva bavuga ngo hari n'abagabo bakorerwa ihohoterwa, urabyemera? Cyangwa umugabo wakandamijwe? Ese bari aba bagabo? Abo bagabo bariho, buriya ni na benshi nanakubwira. Ihohoterwa rikunze kuba mu ngo, hari igihe n'undi uwo ari we wese yakomerekeje umuntu baramufunga, ariko umugabo ashobora kuvuga ati ndatinya nyina w'umukobwa, ndatinya Imana nsenga, ndatinya mama wanjye cyangwa papa wanjye, yumvishe ko nakubise madamu wanjye, akambaho kaba ari agahomamunwa. Noneho umudamu yavuga akamwihorera, wenda umudamu akavuga ati, akamutunganya akavuga ati ndabizi ko ndamutse inshubije uyu mudamu wanjye yasakuza cyane bigatuma mukubita, ariko reka we yavuge njye nicecekere. Umudamu ntabonye ko umugabo acecetse, akarenga urubibi ntashyiremo metero. Noneho umugabo akavuga ati aho kugira ngo njyewe ndwanye ndabizi, aho kugira ngo nkumene ijisho, Imana izakugaragaza ko ari wowe uri mu makosa. Igihe kikagerayo y'umudamu, nk'uwo mudamu mwene nk'uwo yadakubitwa mu rugo, hari igihe abiganiriza abandi badamu. Noneho abandi badamu bakamubwira ngo niba ushaka kureba ko umugabo wawe yaretse kugukubita, uzakora akandi kantu kadasanzwe, uzahita ubona agukubise. Noneho umudamu we agashaka kukagerageza, ati nkubita zikuri. yabona waranatinye kuba wafungwa akajya gukorera ibintu bitabaho. Nuko rero umugabo ashobora kugira ihohoterwa. Hari n'abagabo bakorerwa ihohoterwa kugira ngo nagira icyo akora bamufunge. Umugore niba yenda afite izindi ngeso azikora yisanzuye. Ibyo ni nabyo bibaho cyane. Urugero, niba umugore ashuditse n'umugabo ku ruhande, kugira ngo azahure n'uwo mugabo, niba navuga ihabara ariko ni umugore, kugira ngo azahure n'uwo mugabo, ni uko abanza kugira ahantu abika umugabo we kugira ngo atazamubangamira. Ubwo nta handi, nyine ni muri gereza. Azakora icyaha agikorera umugabo we, umugabo we amukubite, ajye muri gereza, abone uburyo ahura n'uriya yashaka. Kandi nanone ikintu nabwira none uwo mudamu, uwo nguwo watumye afunga umugabo we nta gihe bamarana. Ese kuri wa mugabo uzaza muri urwo rugo azaza yizeye iki? Nimba umugabo wawe mwasezeranye umubitse, wowe wa mugabo ugiye kwinjira muri urwo rugo rw'uwo mugore, wowe wizeye? Uwo mugabo abaje kurahura, ntabwo abaje kugira ngo ahagume.
aje kurya iby'abantu. yego kuko arabizi ko isaha n'isaha uwo mugabo yagaruka, atanagaruka hariho ubuyobozi bwamubona muri uwo muryango utari we, nabwo bwamugenda, ahubwo ashaka uburyo afata ya mitungo. Ibyo bintu kandi biriho cyane, ni nabyo bintu biriho serukira. Niba ibyo bintu ubona biriho, urabona nicyo bintu biri gutuma urubyiruko rw'ikigero ruri guhitamo kuba basingoma. Tugiye nzabyara umwana kuri uwo mugabo ndekeraho. Ese ubona ibyo bintu bitwerekeza he nk'umuntu w'umupapa ufite umuryango? Urabona urwo rukundo, umuntu ujya gushaka umuntu kugira ngo akwiyenzeho, agufungishe kugira ngo wigarurire ibyari ibyawe mu ruhande revoruse 50/50. Urabona bitari gutera ubwoba bukabije ku rubyiruko? Hari ikintu nshaka kubwira urubyiruko. Buriya twatangiye dusenga nk'umuntu ureka gushaka ngo nuko abona ingo ziriho zipasura, ntabwo ngo mwemerera. Hariho abasore beza, haracyari abasore beza kandi Imana yiteguriye, yabitse ahantu. Haleluya. Harimo n'abakobwa Imana yiteguriye izaha abantu babo b'Imana, inkoramutima z'Imana. Umukobwa wirinze agomba kuzahura n'umuhungu wirinze. Iyo umukobwa utaririnze azahura n'umusore utaririnze. Reka mbiguhe neza, kumva ko yabaye mwiza, yakiriye agakiza, akajya mu rusengero agasenga agakizwa, akaba mwiza. Niba tuvuge yanywaga ibiyobyabwenge akabivaho, yajyaga mu buraya akabivaho, akumva ko yabivuye, akumva ko yaretse icyaha, Imana izabikura muri ba bakobwa yirikiye, imuhereza umukobwa umukwiriye kandi bazabana akaramata. Twari igihe ujya gushaka waririnze, wanasenze, Imana ikagukubita, sinzi niba ari Imana ibimuguhaye, aho ugasanga wagera mu rugo wa mugabo agahita apfundura nk'igipirimusi anywa itabi. Uwo muntu biba byagenze bite? Uwo muntu ntabwo aba yarakijijwe, ariko uwo muntu ashobora gukizwa nanone. Uwashatswe tuvuge niba umusore yaragiye mu rusengero akiyoberanya, yego, agafata umukobwa w'Imana, bagakora ubukwe, bagasezerana, bakajya mu rugo, noneho bamara nk'ukwezi umugabo akajya anywa inzoga akanayinywera no mu rugo, kugira ngo uwo musore akizwe, biva kuri uwo mukobwa yashatse. Yego, uwo mukobwa yashatse uwo musore, we arakomeza agakizwa, kandi agasengera umugabo we, akanamwerera imbuto yamwereye, imbuto yereye umugabo we zikurura umugabo we agakizwa. Iyo umugabo adakijijwe rero, hari ingaruka ziza ku mugabo. Imana dusenga ntabwo ikina, Imana dusenga ntikina. Niba umukobwa asenga avugana n'Imana, ijambo ry'Imana rivuga ngo dusabe tuzahabwa, ngo dukomange tuzakingurirwa. Iyo amwereye imbuto ntakizwe, umukobwa akora amasengesho y'iminsi 3, aricyo kintu ashaka kubwira Imana, akabibwira ngo Mana, uyu musore ni wowe wamumpaye, ndabizi, ndashaka yuko inzoga azireka burundu, nkamenya yuko inzoga yaziretse akakira agakiza nk'uko nanjye nakakiriye. Imana imuraza ijoro uwo mugabo. Hari n'igihe agenda akagura inzoga, akanywa, akicurika muri ruhurura, akarara muri ruhurura, ukumva ntihagire umubona. Saa 3 z'amanywa ari muri ruhurura, yaguyemo, ntazi ahantu ari. Saa 9 za nijoro, saa 9 z'amanywa, inzoga zikamuvamo, akisanga aho ngaho muri ruhurura. Noneho akasanga abantu bamukikije, n'abari bazi yuko ari mu gakiza, bamukikije bagize ngo yapfuye, hanyuma bakamukuramo. Iyo bamukuyemo,
ntabwo izo nzoga yongera kuzisubiramo. Iyo zisubiyemo ubwo wibuke yuko umugore we yasenze abwira Imana ngo Mana ndashaka ko umugabo wanjye akizwa, icyo ni igihano Imana iba yaramuhaye. Iyo arenze kuri ibyo ngibyo noneho Imana iramunika. Uzi ko Imana ishobora kuniga umuntu kubera wasenze. Imana ishobora kukunigira umuntu bw'amasengesho y'undi muntu. yego, Imana ishobora kukunigira umuntu ntimwica, ariko imuha agasopo. Ishobora kumuha noneho ikigeragezo cyo gufungwa, akagenda akicara muri gereza akabanza akiga, akiga, yamara kwiga ageze ku kigero runaka Imana ishaka ikamurekura. Uzi yuko azagukizwa akarusha umudamu we. iyo ugiye muri gereza ubwo ngubwo ntabwo iba ihaye ikigeragezo wa mama usigaye wenyine, Iragaruka ikamubwira ati umugabo wawe mundekere ari ku ikarayi, mundekere, kandi azaza asanga warabaye mwiza cyane, azaza gusaba imbabazi. Ibyo bibaho. Ariko nanone Satani yateraga uwo mugabo, umugore arebye nabi niwe ushobora gukurikira uwo mugabo, kujya mu ruhande rw'umugabo yavuyemo, umugabo agakiza kakaba kenshi muri we. Ariko kubera ko wa mugore we yabonye yuko icyo avuze cyose Imana icyemera, akavuga ati agakiza kakaba kenshi ku mugabo, ariko umugore we akagenda adohoka, agakiza kakayoyoka ku mugore. reka tubwire aba bantu badukurikiye yuko haba mu rushako, haba mu nshuti z'abantu zisanzwe, niba uri umukristo ntabwo bivuze ngo ugende n'abakristo gusa, ahubwo reba imbuto na ba bandi batari abakristo. niba uri umugore n'umugabo, reba imbuto muri kumwe kugira ngo urugo rwanyu rukomeye. Imana ibahe umugisha. Rero reka dusoreze hamwe ikiganiro cy'uyu munsi tunabwira abantu ngo mukomeze mudukurikire. Serukiranye ntabwo aje none n'ubutaha azagaruka. Imana ibahe umugisha. Abantu mudukunda mukomeze mudukunze. Bye bye, shalom. Bye.